Reka nongere mbasuhuze mwebwe abo dufatanyije uyu mushinga wa P Network, reka mbifuriza amahoro y'Imana, mbabwira nti amahoro y'Imana, amahoro ya Nyagasani nabane namwe. Abantu turi kwitegura Open Mainnet, mwese ndabashuhuje, abakoze KYC, abatarakora namwe ama KYC, mwihangane kuko namwe ni igihe gitoya ama KYC mukayahabwa. Kandi abantu n'abahawe ama KYC namwe nyamuneka nimushyiremo akabaraga kugira ngo ziriya KYC muzikore, iriya mibare bari gushaka izamuke yihute. Ugasanga umuntu arimo arakora uyu munsi, arimo aramayininga atabishaka, ari kumayininga avuga ati n'ubundi ibingibi ni sikamu, ibingibi nta kintu bimaze. Bitewe n'iki? Bitewe n'uko nimba twari twiteguye itariki y'ejo bundi ya 31 ikaba itarakunze, abenshi batangiye kubivamo, abandi batangira kwinuba, baravuga bati n'ubundi ibingibi nta kintu bimaze. Igihe bahereye batubwira ngo open izaba baguma bimura, ibingibi turi kubona yuko ari ukubeshya, ariko ntabwo ari ukubeshya. Ngira ngo Nicolas ubwe yasohoye video, iriya video iri muri dashboard y'amatelefone yacu, haratuma yiningira, ngira ngo ibisobanura neza. Nimureke dukore ama KYC kugira ngo iriya mibare bari gushaka ibashe kuzura, ibashe kuboneka, kuko mwabonye yuko imibare isigaye ni mikeya. Nituramuka dukoze ama KYC twese nk'uko twayahawe bizagenda neza. Gusa nyine harimo abantu gukora ama KYC bitari gukunda, bitewe n'uko bafite telefone zidafite imbaraga. Ugasanga telefone yawe ifite imbaraga nkeya, urakoze KYC, kandi mugomba kuzirikana yuko ushobora kuyikubaganya amazina, ugasanga ya mazina ntabwo ari guhura n'ayari ku irangamuntu yawe, ugasanga ya KYC yawe ntabwo ikunze, ntabwo igenze neza. Uzajya ubanza ubirebe neza nimba ariya mazina ari ku irangamuntu ari guhura neza n'ayo wafunguje wafunguje P Network. Nubasha kubireba neza, iriya KYC nuyikora izakunda. Harimo abantu bakoze KYC barangije babashyira muri tentative, bamaze kubashyira muri tentative baratangira barinuba. Ariko uzi impamvu bagushyize muri tentative? Iyo bataraguha liveness, iriya liveness iyo bataraguha liveness ngo uyikore, babashe gucekinga barebe yuko ya sura yawe nyirizina imwe wifotoye cya gihe uri gukora KYC, iyo bataraguha liveness ngo wongere wifotore, barebe ko ya sura iri guhura na ya yindi ya mbere. Sibyo? Nimba uzi neza ko bataraguha liveness, ntuzigere winuba kuko nta kindi kizagukura muri liveness nani muri tentative, nuko bazaguha liveness, ya liveness ukayikora. Rero mureka two kubyinubira, kuko turimo turashaka amafaranga. Turi gushaka amafaranga, urabizi iyo ugiye kwaka amafaranga wenda muri banki y'inguzanyo, ushobora kugenda bakakwaka fotokopi y'irangamuntu, bakagusaba wenda amafoto magufiya kugira ngo barebe ko nimba koko ya konte ari iyawe. Rero nituramuka tubigenje gutyo bizakunda, nta mpamvu yo kugira ngo twinube kandi nyir'umushinga we abirimo neza, kuko tugomba gutegereza muri uku kwezi kwa mbere. Muri uku kwezi kwa mbere nabura tukagera mu kwa gatatu, kandi iyo dukurikije iriya mibare niramuka ibonetse nk'uko bari kuyishaka, dushobora kutazagera mu kwezi kwa gatatu, ahubwo open ishobora kuba mu kwezi kwa mbere. Rero muntu uri guhabwa KYC nuyikore, urimo urikururira ibibazo byo kutazagera ku musozo w'uno mushinga. Uzaba uri kwikerereza, ubwo abandi bazaba bari guseka, wowe ushobora kuzaba uri mu kababaro. Umuntu uri guhabwa liveness uyu munsi bakayimuha,
akayikata ntabashe kuyikora. Abandi bashobora kuzaba bari mu byishimo, wowe uri kurira. Bitewe n'iki? Ntago amarira uzaba uri kurira, si ukuvuga ngo wenda ngo konti yawe bazaba barayihagaritse. Nuzaba warakoze KYC yawe, KYC ikemerwa, ariko ukaba uri muri tentative utegereje kuyivamo, ntuzagire ngo wenda izo pi uzazihomba. Dushobora kuzategurirwa ibihano, ariko bya bihano bitavuze ngo wenda bizaduhagarikira amakonti yacu. Rero mureke tubikore, kandi tubikore twishimye, kandi bizashyira bikunde nk'uko n'ubundi turi kubitekereza. Bagenzi bacu, harimo bagenzi bacu babisobanukiwe, bashobora kudufasha ayo ma KYC, bakadufasha gukora izo liveness, ugasanga ibintu bigenze neza. Abo bantu ni mubagane babafasha, kugira ngo uriya munsi uzajye kugera ibintu bimeze neza. Nanone ngiye kuvuga ku kintu cy'abantu bari kugurisha amapi zabo. Wa muntu we, nubwo uri kugurisha izo pi, uzi agaciro? Ese nimba uzi agaciro ihagaze, uzi neza ko itazajya ku isoko? Ese nimba ufite gushidikanya uvuga uti ntago pi network izajya ku isoko, uriya muntu uri kukugurira wazazigira gute nimba zitazajya ku isoko? Icyo kintu ubanza ugitekerezeho, kirebe neza. Nimba harabonetse abashoramari bari kuzigura, bakemera bagafata imitungo yabo bakayishoramo, uyu munsi wa none akaba ari kukugurira nk'uko bisanzwe, waretse uno mushinga tukawugera ku musozo, nawe ukawugera ku musozo nk'uko bisanzwe, ukazabikuza nk'uko n'abandi bazaba babikuje. Ibaze nuramuka utanze pi yawe imwe, pi zawe 10, bakaguha ibyo bihumbi 100, ariko ugasanga uri mu gihombo. Ese ntabwo uzarira? Ntabwo uzagira amaganya ntabwo azaba menshi? Rero ushobora gusanga harimo ibibazo tuzikururira bamwe na bamwe, ariko ari twebwe tubyikururiye, bitariturutse ku muntu runaka. Ushobora kujya gukora liveness, ugasanga iriya liveness yawe ntabwo iri gukunda bitewe na telefone itabashije, cyangwa se iriya KYC. Harimo abantu bafite telefone zibashije, uriya muntu umwegere, umuterete, ushyiremo iri akawunti yawe, nurangiza ukore KYC cyangwa se ukore liveness, ibintu bigende neza. Kandi mureka tubikore, nabura itariki ya mbere y'ukwa mbere izajye kugera, ibyo bibazo byose dufite twarabashije kubikemura. Ureba ziriya step 8 zose zarahindutse icyatsi, wenda tube dushigaje iriya ya 9, kuko iriya ya 9 yo ntabwo ari iyacu, iriya irareba ba nyir'umushinga. Bavandimwe rero, ntabwo ndi kubabwira byinshi, ntabwo ndi kubabwira nabi, ntabwo ndi kubatonganya, ahubwo ni ukugira ngo twese tubashe gutanga ubufasha uko ibintu tubyumva. Nimba warabashije gukora liveness ikemera, nimba warabashije gukora KYC ikemera, n'abagenzi bawe ugomba kubabwira ibyiza byo kubikora, kuko iriya konti bihagaze neza, isaha ku isaha uvuga uti iri fangana nirya ku isoko, nanjye nzamera nk'abandi. Tuzishima, tuzaserebura. Rero mureke tubigenze uko nguko, kugira ngo ibintu bigende neza. Mwabonye yuko mu Rwanda turimo turagenda tugira amasoko hirya no hino. Nabonye i Rwamagana, mbona muri Kamonyi hariya za Runda, ayo masoko arahari, dushobora kuzajya guhahiramo. Ntabwo tuzajya guhahira kure. Bariya bari kubabwira ngo iri faranga nta kintu rimaze, ni ukuri tuzashinga business, kandi business tuzashinga zizatugirira umumaro. Ariko ntabwo icyo turi kureba ntabwo ari amafaranga y'umunsi mukuru, ahubwo twebwe turimo turareba amafaranga tuzarya igihe kirekire, tuzakorera kandi tuzakoresha umwana wawe, umwuzukuru wawe, ayo mafaranga nawe ubwe akazamugirira umumaro. Rero nimureke twitondere kugurisha pi zacu, kuko kugurisha pi nta muntu uri guhima, ahubwo ni wowe uri kwihima.
urimo urazamura bariya n'ubundi basanzwe bafite. None se muragira ngo tuzuzuze wa mugani bajya bavuga ngo uwufite dukeya azanyagwa n'utwo yari afite, ngo uwufite byinshi azongererwa. Nimureke ibyo bintu two kubigenderaho, kuko twese tuzaba turi ku rugero rumwe. Nta muntu P-Network izasumbanya n'undi. Ntabwo P-Network izareba ngo we wayimayininze uri umukire, ntabwo izareba ngo wayimayininze uri umukene, ahubwo twese tuzaba turi kuri level imwe, dufite amafaranga angana. Twese nituzamuka tuzazamukira rimwe, kandi izaza ari iyo kutugirira umumaro, ntabwo ari izaza ari iyo kuduhombya. Nimureke rero igihe cyose bazatangariza Open Mainnet, icyo gihe tuzacyishimire, kuko byanze bikunze ni igihe kidatinze. Rero reka no kubatindira simbabwira byinshi, tuzajya duhora tuganira kuri uru rubuga rwa Mbarusha Mining, kuko we ahora atanga impanuro ziba zigiye zitandukanye. Mureke tuzajye dukurikiza inama tugira, ndetse n'abandi bose bazajya bacisha n'ibiganiro, kuko hano hacaho ibiganiro byubaka kandi bibasha kudukebura. Rero murakoze, reka mbabwire ni Imana ikomeze ibarinde, kandi mukomeze kwihangana, mumenye ko dutetse, kandi igihe kizagera inkono dutetse ikazashya, tukazayisangira twese twishimye. Murakoze, Uwiteka abagirire neza.